Yesu nashimwe cyane abashoboje nanone mu izina rya Yesu Kristo. Ino mwanya kuganiramo ijambo ry'Imana muri cya kiganiro n'ubundi gifite insanganyamatsiko ivuga ngo kugirirwa neza n'Imana. Rero uko tumaze iminsi tuganira, uyu munsi tugiye gukomeza n'ubundi inyigisho yacu, aho tugiye kurebera hamwe uburyo Imana itabara umuntu, uburyo Imana, inzira z'Imana zikomeye, uburyo Imana igutabarira mu gihe utatekerezaga ko yagutabaramo. Tugiye kuganira rero ku inkuru dusanga mu bami ba kabiri, igice cyaho cya 4 duhereye ku murongo waho wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu. Elisa akiza umupfakazi umwenda yararimo. Bukeye umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa, aramutakambira ati, umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi uziko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka. None umwishyuza araje, arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze. Elisa aramusubiza ati, none se nkugire nte? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe ati, umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo kutuvuta. Aramubwira ati, genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire bike, maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukinge. Utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose, ikintu cyose uko cyuzuye ukibike. Nuko amusigaho, yinjirana n'abana be mu nzu arakinga. Bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibyo bintu bimaze kuzura, abwira umuhungu ati, ongera unzanire ikindi kintu. Nawe aramusubiza ati, nta kindi gisigaye. Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Hanyuma asanga uwo muntu w'Imana, aramubwira ati, arabimubwira. Nawe ati, genda ugurishe ayo mavuta, wishyure umwenda wawe, asigara agutungane n'abana bawe. Amina. Yesu nashimwe cyane. Kadushima Imana, twumve ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kuri uyu munsi mwiza, dushimiye kwera kwawe, dushimiye kugira neza kwawe, turagushimiye kuri Imana itagira urukugira, turagushimiye kuri Imana igira inzira nyinshi, turagushimiye kuri Imana itabara kandi mu buryo bwinshi butandukanye. Mwami Imana, abana b'abantu babura uko batabara ariko ntujye ubura kutabara, abana b'abantu babura uko bagira ariko ntujye ubura kugira. Dushimiye Mwami ineza n'imbabazi zawe. Ndakwingize kugira ngo Mwami iri jambo, wowe nyiri ibihe byose, wowe nyiri kumenya, ndakwingize Mwami Imana kugira ngo bihindure ubuzima bwacu, urihekereshe imbaraga zawe Mwami. Kandi Mwami Imana, nk'uko ari ijambo ryavuye mu kanwa k'umuhanuzi Elisa, reka uyu munsi Mwami risohokane imbaraga z'ubuhanuzi, rihanurire ubuzima bwacu kugira ngo buhinduke. Mwami, reka abamadeni yishyurwe, reka ibibazo byinshi bitandukanye bikemuke kubw'imbaraga ziri mu ijambo ryawe. Urakoze, icyubahiro n'icyawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu nashimwe cyane. Rero nanone tugiye kuganira kuri iyi nkuru dusomye hano mu bami ba kabiri, igice cya 4. Turahasanga inkuru y'umugore umupfakazi wari ufite umugabo akaba yari umuhanuzi. Noneho umugabo aza gupfa, ariko apfa amusize mu bibazo by'amadeni. Umugabo amaze gupfa, umuntu wari ufite umugabo yari afite ideni, birumvikana ko ryari ideni ry'umuryango, ntabwo ryari ry'umugabo gusa, ahubwo ryari yararihuyeho umugore. Arangije amaze gupfa, umugore wa muntu wabishyuzaga araza, aramubwira ati, rero kunyishyura ndabona byaranze, ndabona amafaranga kuyabona bisa nkaho byabagoye, ariko hari indi nzira nge nabaporopoza kugira ngo munyishyure. Uburyo mbona bushoboka, kubera ko amafaranga mutayafite, mpaba abana be babiri b'abahungu mbatware iwacu, nzabaha akazi bakore. Ariko igihe aho nakabaye nangaje abandi bantu mpemba, nkoresha abana bawe, igihe cyose tuzabonera tubariye ku mubyizi nk'umunsi, amafaranga mugomba kunyishyura arangiyeyo, nzagusubiza abana bawe bagaruke. Yesu nashimwe cyane. Mu barebe igice cyabo cya 25
nanone dusangamo muri aya mategeko harimo ibijyanye n'ibi bihe by'amadeni. Niba umuntu afite ideni ry'undi ko baza ariko ntaze nk'umucakara, ntaze nk'umuretwa, ariko akaza akagukorera, akazategereza igihe cya yubiri, wenda ideni ryaba ritari ryarangiramo ukamubabarira. Rero naho uyu yaje ashingiye kuri iki cyanditswe kiri mu Balewi, arambwira ati ndagira ngo nyishyure, kubera ko kunyishyura byananiranye, nyemerera nkuye proposal y'uburyo bwo kwishyurwamo. Umugabo yarapfuye, noneho abana be babatware, asigare wenyine. Umugore yumva ntabwo bishoboka. Ubwabyo iyi situation y'uyu mugore ubuzima yari arimo uko yarabayeho, twabigereranya n'ubuzima ahangaha bitandukanye na cya gihe cy'inzara, igihe Eliya yakizaga inzara kuri ya mupfakazi. Icyari ikibazo rusange mu gihugu. Bitandukanye nanone n'igihe Elisa yahanuye ko inzara igiye gushira mu Samariya, kuko nanone icyo gihe cyari ikibazo cya rusange. None tugiye kureba ubuzima bw'umuntu ashobora kubamo bukamugora, ariko ari we wenyine. Si inzara yateye mu gihugu hose, si amapfa yateye mu gace ahantu hose, ahubwo ni igihe wowe ubwawe ufite ikibazo kikugoye ariko abaturanyi batagifite. Yesu nashimwe cyane. Navuga ngo ni igihe ufite inzara iwawe mu rugo ariko abaturanyi bayebejeje basarura. Ni igihe ufite ibibazo bitandukanye by'amadeni ariko mu by'ukuri atari ubukungu bw'isi yose bwahungabanye, atari ubukungu bw'igihugu bwahungabanye, nko muri iki gihe cy'i COVID-19 aho ubukungu bw'ibihugu buhungabanye. Ubu iki gihe cyose buri muntu wese n'uwishyuza undi yavuga ati nyamara kubera ko turi mu bihe bigoranye, muri iki gihe si igihe cyo kwishyuza. Ariko noneho ni mu gihe abandi batekanye, ni mu gihe abandi bafite akazi, ni mu gihe abandi basarura. Cya gihe kigoye cyawe, igihe abandi basarura udasarura, biranagoye gutaka inzara kuko iri mu rugo iwawe gusa, ntiri mu gace hose. Buriya ikibazo kireba abantu benshi kukivuga biroroha, ariko ikibazo ufite wenyine nta wundi muntu ugifite, kukivuga birakomera. Umupfakazi aravuga ati abwira wa wundi ati icyo gitekerezo mpaye koko ndacyumva nicyo, ariko reka nzagusubiza. Yesu nashimwe cyane. Aravuga ati ibi bintu uyu muntu ambwiye birashoboka koko, abana banjye bigiye gutwarwa, agiye kubajyana, agiye kubagira abacakara. Ese jyewe ndasigara hehe? Umugabo yaragiye, abana baragiye, njyewe ndasigara nte ndabahora? Arangije aravuga ati yigira inama, aravuga ngo reka njye gushaka Elisa umuhanuzi. Ndagira ngo hari imbere yuko ntangira hari ikibazo kimwe nagira ngo twibaze, jyewe nawe umurikira twese tukibaza. Ese muri iki gihe muri Isiraheli hari harimo umupfakazi umwe wari ufite ikibazo? Ubu tuvuge ngo mu gihugu hose cyangwa se mu gace, mu karere cyangwa mu murenge, hari harimo umugore umwe w'umupfakazi ufite ikibazo? Abandi nta bandi bapfakazi bari bahari? Ese abandi bapfakazi bari bahari nta kibazo bari bafite? Kuki bo bataje kureba Elisa, ahubwo uyu nguyu akaba ari uza kumureba? Yesu nashimwe cyane. Ahangaha ari naho tugiye gutangirira kumva neza inyigisho yacu. Niki cyahaye uyu mugore imbaraga zo kuza gushaka Elisa? Niki cyamutinyiye kugira ngo haguruke ngo reka njye kureba Elisa? Ntabwo ntekereza ko uyu mupfakazi we wenyine wari uhari, ntabwo ntekereza ko ari we wenyine wari ufite ikibazo. Ese kuki ari we waje kureba Elisa? Yesu nashimwe. Ndagira ngo mbwire impamvu ya mbere yatumye uyu mupfakazi aza kureba Elisa. Yaje mu izina ry'umugabo we, amwereka isano yari afitanye na Elisa. Biragora gusanga umuntu mutakambira mutaziranye, biragora gusanga umuntu mudafitanye isano ujya kumubwira ikibazo cyawe. Uyu mudamu ikintu cya mbere cyamutinyuye, yibutse ko umugabo we yari umuhanuzi. Aravuga ati iki kibazo cyasizwe n'umuhanuzi, ntabwo najya kukibwira undi muntu wundi, ndajya kukibwira umuhanuzi mugenzi we. Akoresha ijambo rivuga ngo umugabo wanjye ari we mugaragu wawe. Mwibuke ko igihe cya Elisa ari we wasimbuye Eliya amaze kuzamuka, Imana imaze kumutwara mu ijuru. Elisa niwe winjiye muri ministeri. Muri iki gihe habaga amashuri y'abana b'abahanuzi. Yatangiye igihe cya Samuel, ari we wayashyizeho.
rero Eliya yajyaga ajya kwigisha muri aya mashuri. Ni nkuko tuvuga uyu munsi dufite amashuri yigisha Bibiliya. Eliya yabagiye akajyana na Elisa. Igihe rero Eliya yagiye, Elisa yinjiye mu muhamagaro. N'ubundi aya mashuri yagumyeho yaragihari. Ndetse umwana avuga ko uyu mugore umugabo we yari wa wundi witwa Obadiya wasigaye kwa Ahabu mu rugo igihe abahanuzi bandi b'Imana bari barishwe, abandi barahunze bihishe mu buvumo bubiri hamwe no 50 Obadiya akajya kubashakira ibyo kurya akabagemurira mu buvumo. Niyo mpamvu uyu mugore yaje abwira Elisa, aramubwira ngo uribuka wa muntu yari umugabo wanjye, ariko kandi nawe yari umugaragu wawe. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo buriye kugira ngo usange umuntu umutakire mutagira n'isano biragorana cyane. Aha niho abantu benshi twibeshyera tutabasha gutandukanya ibintu bibiri. Icyambere, twese twaremwe n'Imana, ndabyemereje na kwijana. Ndetse imbabazi z'Imana tuzifiteho uburenganzira twese 100%. Ariko se niki ni heye umuntu wakijijwe uwakiriye Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe atandukaniye n'umuntu Imana yaremye, Imana ikunda, ariko utari wakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe? Icyambere ngo umuntu utari wakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe aracyatandukanywe, ari kure y'Imana. Kubera iki? Igihe Adamu yakoze icyaha yatandukanyije umuntu n'Imana. Haza gutandukana hagati y'umuntu n'Imana. Umuntu atandukana n'Imana. Hagati y'umuntu n'Imana hajya mu rwango. Yesu nashimwe cyane. Iri jambo ngo gutandukanya umuntu ngo umuntu yarapfuye. Niyo mpamvu Imana yaje kabwira Adamu ikamubwira ngo no gupfa uzapfa. Gupfa ni iki? Gupfa no gutandukana. Iyo ubugingo butandukanye n'umubiri haba habaye gupfa. Rero gutandukana n'Imana bisobanuye ubwabyo gupfa. Yesu nashimwe cyane. Noneho umuntu wabayeho, umuntu ukiri mu gihe cya Adamu, mu gihe Adamu yazanye gutandukana n'Imana, haje Adamu wa kabiri ari we waje kutwunga n'Imana. Haleluya. Nuvuga ngo igihe cyose umuntu atari yemera Kristo, atari yakira Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwe, aracyatandukanye n'Imana, kuko aho Imana yiyungiye n'abantu yanze kuhagera, ntabwo ahemera. Iyo umuntu yatandukanye n'Imana abaho, ntabwo apfa, kuko n'igihe Imana yirukanye Adamu na Eva barakomeje babaho, babyara abana. Ushobora kuba uriho ugenda ukora ubyara wororoka wabuka, ariko utandukanye n'Imana. Kubera igihe abantu haje icyaha hagati y'umuntu n'Imana, umuntu agatandukana n'Imana, haje kuza ikindi gihe cya Adamu wa kabiri aza kutwunga n'Imana. Niba utari wemera Adamu wa kabiri ngo akunge n'Imana, uracyatandukanye n'Imana. Yesu nashimwe. Urwandiko Paul yandikiye Abaroma igice cyaho cya 5, reka tuhasome igice cyaho cya 5 n'umurongo waho, wenda dusomye duhereye ku murongo wa 12. Abaroma igice cyaho cya 5 dusoma umurongo wa 12. Kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe ari we Adamu, urupfu rukazanwa n'icyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose, kuko bose bakoze icyaha. Niyo ngo icyaha cya Adamu cyazanye urupfu, cyatuzaniye gutandukana n'Imana. Bigorana cyane ko Imana yaje gusura Adamu nk'uko byari bisanzwe kumugenda amasaha y'umugoroba, kubera ko afite ipfunwe ry'icyaha yakoze, ajya kwihisha atangira kuvugira kure, abwira Imana ngo mfite isoni zo kuza imbere yawe. Rero icyaha gitera ipfunwe, bigatuma umuntu atinya gusanga Imana. Niyo ngo igihe habaye gutandukana kw'Imana n'umuntu, byasabaga ko hagomba kuboneka Adamu wa kabiri ari we Yesu Kristo Imana yazanye kugira ngo aze kutwunga n'Imana. Yesu nashimwe. Niyo mpamvu Yesu yaje ahamagara abanga barushye n'abaremerewe, nimuze musange ndabaruhura. Abango nimuze kuko ubwami bw'Imana wegereye. Yaje kongera kudusubiza mu rugo iwacu, yaje kongera kutwunga n'Imana, kugira ngo noneho tuze kugira uburenganzira bwo gutakambira y'Imana, bwo gusaba y'Imana, bwo kugira ngo Imana yegere twumve, ariko twamaze kongera kungwa nayo. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cyaho cya mbere,
reka naho tuhasome aho Bibiliya ivuga ngo abamwemeye bose. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cyaho cya mbere umurongo wa 12 biravuga ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abemeye Adamu wa kabiri ariwe baje kutwunga n'Imana bakemera bakamwakira, yabahaye biravuga ngo yabahaye ubushobozi bwo kutwunga n'Imana bwari muri Kristo Yesu. Yesu nashimwe. Ikintu cyatinyuye uyu mupfakazi kuza gusanga Elisa ni isano yari iri hagati y'umugabo we na Elisa. Uyu munsi kitutinyura gusanga Imana ni isano iri hagati y'umucunguzi wacu n'Imana. Haleluya. Nuvuga ngo isano iri hagati y'Imana ubwayo, Imana Data n'Imana Umwana, niyo impa gutinyuka gusanga Imana. Sigiye wisanga nkanjye, ahubwo usanga Imana nitwikiriye Yesu Kristo wamucungura amaraso ye ku musaraba. Kubera ko biribwira ngo abamwemeye bose yabahaye ububasha, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Aha ngaha hatari itandukaniro ry'umwana w'Imana n'umuntu w'Imana. Haleluya. Nigute iyo Yesu umwemeye ukamwakira, niwe wenyine ufite ubushobozi muri we bukwemerera ukaba umwana w'Imana. Wamara ku umwana w'Imana ukaba wakwemerwa kuza gutakambira Imana no kwisanga uciye muri ya nzira y'urukundo rw'Imana ari we Yesu Kristo. Haleluya. Bibiliya nanone iravuga mu Bakorinto ba kabiri igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 10. Reka wenda dusome duhere ku murongo wa 17 no murongo waho wa 19. Abakorinto ba kabiri igice cyaho cya 5, reka duhere ku murongo wa 17. Biravuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. No kuvuga ngo rwa rubanza rw'icyaha rukomoka muri Adamu, kubera ko ndi muri Kristo Yesu ntabwo rukindiho, ahubwo ndi icyaremwe gishya muri Kristo Yesu. Yesu nashimwe. Dukomeze ngo ariko dore byose biba bihindutse bishya, ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Haleluya. Umurongo wa 19. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho igicumuro cyabo, kandi noneho yatwikije ijambo ry'umwuzuro. Ngo muri Kristo Yesu niho Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho igicumuro cyabo. Kuriya gutandukana n'Imana kwazanywe na Adamu kwamvuyeho kubera ko haje Adamu wa kabiri akaza kunyunga n'Imana. Uyu munsi ni isano mfitanye n'Imana imu uburenganzira bwiza imbere yayo nkaza kwisanga. Yesu nashimwe cyane. Nza numva nta mutima ucira urubanza, nza numva nta mutima undega, nza numva ashize amanga, nza nk'umwana ugiye kwa papa we. Kubera iki? Mfite umvugira, mfite uwamvuganiye, mfite uwancunguje amaraso ye. Uyu mudamu, uyu mupfakazi ntabwo ari umupfakazi wenyine wari uri muri Isirayeli muri iki gihe, ahubwo niwe wari uhari wenyine icyo gihe. Haleluya. Wari ufite umugabo we wapfuye afitanye isano na Elisa. Ni isano ya Elisa n'umugabo w'umupfakazi yatumye umupfakazi ashobora kuza kumusanga. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ese nanjye nakubaza ngo wowe uri musanga Imana? Nibyo ndabyumva. Ibibazo byaje twese tugatakambira Imana. Wowe uratakambira Imana gute? Ese Imana utakambira ugenda wiyuze nayo? Ese wakiriye Kristo wamenye umukiza w'ubugingo bwawe? Imana ikunda ababi n'abeza, ariko hari ikintu cyitwa umwihariko w'umuntu uri muri Kristo Yesu. Iyo imvura iguye n'abarozi n'abasizi n'abandi bose bakora ibibi, n'abantu bose bakora n'abicanyi, imvura iragwa imyaka yabo ikera. Ariko hari isezerano ry'abana b'Imana ry'abari muri Kristo yuko n'iyo imvura itagwa imyaka yabo itarumba. Ntabwo imyaka y'abana b'Imana yera kubera ko imvura yaguye season yagenze neza, ahubwo ni isezerano ryo kweza n'imvura yabo itaguye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Icya kabiri ngira ngo turebeho, ni uyu mupfakazi aza asanga Elisa, yaramubwiye ngo umugabo wanjye ari we mugaragu wawe.
haleluya, yamutangiye ubuhamya mu ijambo yavuze. Yaravuze ngo bukeye umugore umwe w'umugore w'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga Imana. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ikindi kintu cya kabiri cyatinyuye uyu mugore, cyatinyuye uyu mupfakazi kuza gusanga Elisa, bwari ubuhamya bw'umugabo. Haleluya. Bwoko bw'Imana, ubuhamya bw'umuntu bumushyirira inzira ahantu. Ubuhamya bw'umuntu butabara umwana we. Ubuhamya bw'umuntu butabara umupfakazi yasize. Araza aramubwira ngo uzi ko uriya mugabo cyagiye yaragihari yubahaga Imana. Kubaha Imana uri umukozi w'Imana, kubaha Imana uri umugabo, bikagira naho umugore ubwe mwashakanye gutangira ubuhamya. Akavuga ngo nge ndabizi, nige twabanaga umunsi ku munsi, twarabanaga ku manywa na nijoro, uriya mugabo wanjye yubahaga Imana. Yesu nashimwe cyane. Ibintu byatinyuye umugore kugira ngo aze gusanga Elisa mu gihe abandi bapfakazi batamusanze. Ikintu cya mbere cyamutinyiye twavuze, haleluya, ni isano yari hagati ya Elisa n'umugabo we. Ariyo sano uyu munsi twe dufitanye na Kristo iduha uburenganzira bwo gusanga Imana. Impamvu ya kabiri cyangwa se icya kabiri cyamutinyuye ni ubuhamya bw'umugabo. Wowe umurikira ufite ubuhamya ki? Ese niba hari ikintu gitera ipfunwe nabonye ku muntu, ni ukugera ahantu ugatinya kuvuga izina ry'umubyeyi wawe. Ukavuga uti nintangira kuvuga ko nkomoka kuri kanaka, nuko bari bamuzi baravuga iki? Ko bari bamuzi ko ari rwiyamwe, ko bari bamuzi ko ari umuhemu, ko bari bamuzi ko ari umuntu w'igisambo, ko uko bari bamuzi uyu munsi ndatinyuka mwe ngo ni umwana wa kanaka. Ese ubuhamya bubi bw'umubyeyi buboroka imigisha y'abana be. Ubuhamya bubi bw'umubyeyi bufunga amayira abana be bagaciyemo bakabona gutabara. Ubuhamya bubi bw'umubyeyi ni ikimwaro kuba, ndetse ndiye mpamvu akenshi muzasanga hari n'abantu bihakana ababyeyi babo. Hari abantu bihakana ababyeyi bamubaza ati ntuwo kwa kato, ya ntabwo ndi wagenda wo kwa kanaka. Akavuga ashobora kuvuga se wabo cyangwa se nyirarume, agatinya kuvuga se kuko se yari afite ubuhamya butari bwiza. Ugasanga umuntu arimo ariyitirira cyangwa se akavuga sekuru ariko ntavuge se, cyangwa se kubera ko ageze ahantu agatanga baranzi. Niyo mpamvu dore ibibazo nk'ibi duhura nabyo kenshi muri hano mu buzima bwa buri munsi. Hari n'igihe ushobora ugera n'ahantu wajya gukorana n'umuntu yakubona akikanga ko uzavuga iby'iwabo. Kubera iki? Azi ko ari wowe uzi muri icyo kigo winjiyemo, ni wowe uzi amakuru y'iwabo, ni wowe uzi ko se yari umucuraguzi, ni wowe uzi ko se yari umujura, ni wowe uzi ko se yari ruvumwa muri quartier. Kandi ugeze ahantu n'usanze wa muntu ukomoka kwa wa undi ruvumwa aho ari, bavuga ati kambaye uyagiye kuvuga amabanga yanjye yose. Icyo akora cya mbere ari yiranje bishoboka akakwirukanisha vuba, cyangwa se akwima y'amahirwe. None umuntu aza yagera ahantu agiye Imana ari mukinguriye umuryango, yajya kugera ahantu bamubona bati uriya mwana so kwa kanaka, bati ntabwo bibaho na se umujura mwesiko siga, ntabwo twakwizera ko nawe atari mwesiko nka se. Ubuhamya bw'umubyeyi bushobora kwinzitizi ku buzima bw'umwana. Ariko iyo umwana azi ko se yapfuye ari inyangamugayo, nta muntu yahemukiye, nta muntu yambuye ibye, nta muntu yariganyiga, nta muntu abageze agenda yumva ari fiyeri yabyo. N'abageze kuvuga izina rya se n'umugore, uzumva abantu benshi bakunda aho bicaye mu muco wacu w'Abanyarwanda, abantu birahira base bakavuga basekuru bakavuga bande. Umuntu yaje kwibwira ubundi ura no mu muco mwiza wacu w'Abanyarwanda, iyo ugiye kwibwira ntabwo ngo ndi Gisagara ngo kwa Gatsinzi gutoye, ahubwo urahagarara ukivuga wese ukavuga ibisekuru byo wenda ibyo ushoboye kugarukira. Ndi Gisagara wa Gatsinzi wa runaka, ku buryo umuntu utakumenyeye kuri sogokuru akumenya kuri sogokuruza wawe. Nugera kuri sogokuruza umuntu azati uyu mwana no kwa kanaka, akavuga ati wanya akagusobanurira amateka. Nigeze kujya ahantu kera nigaga mu wa mbere secondaire, ngezeyo aho ngiye gusura yari mwene wacu, ahamagara undi muntu wo muturanye
ahageze arambwira ati ramutuye umushyitsi ati uyu mwana no kwa kanaka. Ako kanya kiva no kwa kanaka anzanira amateka y'iwacu yose. Imana ishimwe ko ntayo buhemu bwari burimo. Iyo haza ko harimo buhemu harimo bwesikoro mba narakozwe n'isona aho hantu. Rero ubuhamya bw'umuntu wagiye bubu imbogamizi ku bantu bahari uyu munsi. Umugore ikintu cyamuhaye imbaraga kikamutinyura akajya kureba umuhanuzi. Yaragiye avuga ati umugabo wanjye n'umukiranutse ndamuzi. Yari umwana mwiza. Nubwo yagize ikibazo agapfa afite ideni akwiye umukiranutse yakoreye Imana. Yesu nashimwe cyane. Ababyeyi mu nkuriki nyamuneka nimugerageze muzasebe ubuhamya bwiza kugira ngo buzakingurire imigisha abana banyu. Mwirinde mutazava ku isi muri babihemu muri baruharwa ejo bitazaba imbogamizi ku bana banyu. Umwana akazatinya kujya ahantu yakaboneye umugisha kubera ko azi ko uhari muri ya mwanya wo kumufasha iwanyu basize bamuhemukiye. Arangije aragenda arabimubwira, amaze kubimubwira Elisa yumva umudamu afite ukuri. Aramubwira ati yewe naje kukureba n'umugore wa runaka, umugabo wanjye urabizi ukuntu yari ameze, yubahaga Imana, yakoreye Imana, yagize gutera umugore amateka yose. Yari yamutega amatwi. Aravuga hari igihe umuntu akubwira akaguha ingingo akaguha iyindi, aravuga ati kweri. Aramubwira ati uragira mugirene. Akirimo kwimubwira ntekereza ko kanya mu mutwe wa Elisa haje n'ijambo riba mu migani umuntu uri aho ngaho ukora deals mbi, umwicanyi, abacuruza ibintu by'ububyabwenge, iyo bakize isi yakoma amashyi. Ariko umuntu uvuga Imana, umuntu wigisha ijambo ry'Imana, umuntu usengera abantu, umuntu ukorera kuri appointment leta y'Imana yamwihereye, Imana yamukingurira umuryango yakira bagenda zikavuga ati hey yaribye ubundi yakiza ate, ese ubundi mu rusengero, ese ubundi baracuruza, ese ubundi amafaranga yabo ajyahe. Rimwe abantu bamwe bakanabivuga mu bujije kubera kutamenya ngo ubundi buriya iyo utazi urabaza. Iyo abantu benshi njye n'ubu abantu babikritika bamwe bakavuga amafaranga mu rusengero kubera ko ntazi urusengero icyo ari cyo, ntazi ko urusengero ni institution nk'izindi zose. Ibi byo bihuriraho n'iki cyangwa icyo bitandukaniraho n'iki? Ni inshingano buri institution ifite. Inshingano za institution runaka zifite uko zimanagingwa, zifite uko zikorwa, zigira sources za finance, zigira uburyo amafaranga yinjira, habo zifite channels za distribution yari amafaranga kunagenda n'uburyo akora. Utabizi rero kubera ugani n'ubujiji ati ariko amafaranga yo mu rusengero, abantu muze mu rusengero mwige afite z'Imana, nimuze mwicare mwige mumenye iby'ubwami bw'Imana, mumenye ijambo ry'Imana, ni nabwo bwonyine muzabasha no gukiranuka no gukora neza ibyo mukora handi mubikorera. Yesu nashimwe cyane. Umuhanuzi yakennye ati ndagira mubwire ngo ntabwo ushobora gukorera Imana ugakena, ahubwo kiba ari ikindi kibazo. Nta muhanuzi ukena, nta mukozi w'Imana wagombye gukena. Ukora handi yakena, ariko ntabwo wakora mu bwami bwo mu ijuru, ntabwo wakora Imana irema byose, ntabwo wakora Imana isumba byose ngo nurangize umukene. Yesu nashimwe ko gukenera na Yesu yaratubwiye ati ntuzigere musabe ibyo ngibyo kuko nabandi bose barabisaba. Ngo nimukenera ngo ibi ni twe dufite ibyo tuzi twemererwa tugomba kuba dufite tukanyurwa tugashimira Imana. Yesu nashimwe. Uyu muhanuzi rero dore ikintu cyatumye akena. Yakeneshejwe n'umwami wa Isiraheli witwaga Ahab n'umugore witwaga Yezebeli. Aba nibo bakenesheje abahanuzi. Kubera ko igihe Ahab ngo twabivuze mu gisho y'ubushize, Ahab amaze gushaka Yezebeli, Yezebeli yazanye ibigirwamana by'iwabo. Abigejeje muri Isiraheli batangira kwitambira ibitambo. Batangiye kwitambira ibitambo ubwabyo byonyine byari bihagije ku network y'Imana n'abanyesirayeli. Kuko ahari umwuka w'ibigirwamana ntabwo umugisha w'Imana ukamanuka. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri, bafashe abahanuzi babirukana muri biro zabo, babirukana mu kazi bakoraga, barabamenesha, babambura uburenganzira bw'inshingano bari bafite, babambura uburenganzira bwo gutura, babambura uburenganzira bwo guhinga, babambura uburenganzira bwo korora, babambura uburenganzira kuri buri kintu cyose. Ahubwo babaho biruka bahunga. Bamwe bakarara muri ubuvumo, ejo bakarara muri ubu, barahigwa. Igihe cyose umuntu abaho yiruka adabaye adatuye ngo akore gukena birashoboka. Ko uyu munsi bamwe abantu bamwe twari kwera ingaruka z'amateka yabayeho. Uko abantu babo ugasanga umuntu afite amatongo arenga 10. Bimukaga buri munsi bakava bakajya. Nuvuga ngo basegerana uburenganzira ku mutungo umwe wimukana.
kandi nyamara umutungo utimukanwa ni umutungo ukomeye cyane. Rero kubera ko bahoraga birukanka byabereye imbogamizi zo gukira. Uyu munsi bamwe bashaje bakennye, atari uko barabanebwe, atari uko barananiwe gukora, ahubwo ni ukubera amateka yabirukankanaga iminsi yose. Uyu munsi amateka yabagejeje aha, ejo yabakuye abajyanya aha, ejo bundi bakuye abajyanya aha, ejo bundi bakuye abajyanya aha, bagahora birukanka, babura umwanya wo gusetorera ngo bakore. Rero uyu muhanuzi nta kindi yazize gutotezwa na Yezebeli, yazize gutotezwa na Ahabu. Arabatoteza, arabamenesha, abambura uburenganzira bwose. Ndagira mbwira ngo buri kintu cyose kiba gifite umwuka wihishe inyuma yacyo ufite yanyu. Uyu munsi ubukene ufite nibazo ufite, ndagira ngo mbwire ngo hari umwuka wihishe inyuma yabyo. Hari umwuka wo gutotezwa kwa Yezebeli kuri inyuma yawe. Hari umwuka w'ibigirwamana bya Yezebeli birimo bizamuka bikupa n'ikirere cyawe cy'amasengesho. Hari imyuka ikugotika kuza gusabana n'Imana. Hari iyo haje muri rero nakugahato ko kwirukankana iminsi yose, ubura umwanya wo guseturana kugira ngo ukorere Imana. Ababaha uyu mugabo nta kindi, nta handi hakomotse ubukene n'amadeni yasize, byakomotse guhora ku nkeke ya Yezebeli. Nawe urumva umuntu ahora kwirukankana, akakwima uburenganzira bwo gukora, akakwima uburenganzira bwo kwiba ikintu cyose, none se ni gute utakena? Ni gute utakena kandi wambuwe uburenganzira bwo gukora? Ni gute utakena kandi wambuwe uburenganzira bwo ntutuye, ntukora, uhora wirukankanwa? Uyu munsi ugeze barakwirukankanye, ejo bundi ugeze barakwirukankanye, ejo bundi ugeze barakwirukankanye. Abantu benshi bagiye ba mu bihugu bindi, bagiye ba mu buhunzi, barabizi ko byabagendekeraga. Uyu munsi babatuzaga, ejo bakabirukana bakabatuza, bakabatwara mu ishyamba, bamara kuritemura barituyemo bimaze kuba rizima, bakongera bakabirukana bakabatwara mu rindi, bamara kuritemura bakabirukana bakabatwara mu rindi. Muri iyo myaka yose abantu baho birukanka hepfo no haruguru, babahura umwanya wo kwicara ngo bakore. Uyu munsi bamwe barakene, abandi Imana agiye batungira muri ibyo bihe byabo. Uyu munsi bafite ukundi kuntu babayeho. Rero inkomoko y'ubukene bw'uyu muhanuzi nta handi yakomotse, ni umwuka wa Yezebeli, ni ukumuhoza ku nkeke, ni ukumwirukankana amanywa na nijoro. Hari n'ikindi kintu buriya, iyo umuntu adafite umutekano ntashobora gutekereza gutera imbere. Kuko ntushobora gutekereza gutera imbere waraye wicaye. Ntushobora gutekereza gutera imbere waryamye uzi ko butari buke. Ntushobora gutekereza gutera imbere ahubwo uhora utekereza uko uri bucike. Uyu munsi burije, ejo buzira bute? Ese ko uyu munsi bwije, ejo bizagenda gute? Ese uyu munsi ko nabonye Imana ikora ibi, ejo bizagenda bite? Biragenda bite, nzakora iki? Uyu uhora wibaza ngo ubuzima ndabukora n'ubuzima ndabukora nte, ntabwo n'umwanya wo gutekereza ngo ukore cyangwa se utere imbere. Rero niyo mpamvu uyu muhanuzi yakennye. Ntimuzagire ngo yakennye kubera ko yari umunebwe, ntimuzagire ngo yakennye kubera ko nta kindi yari afite. Ariko dore ikintu kimwe nkundira Imana, Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ese twibaze ngo iyo umuntu wakoreye Imana, wakiranukiye Imana, w'umuhanuzi, iherezo rye rigenda rite? Imana itabarite abantu nk'aba ngaba. Ese abantu bameze gutya Imana ibarengera ite? Nagira mubwire ngo nta muhanuzi upfa gutyo. Upfa kuba warakoreye Imana, upfa kuba warubashye Imana, upfa kuba waragendanye n'Imana. Ubuzima bubi buraza, ibibazo biraza, ariko Imana igenda igira ukuntu ikiza abantu bayo. Yesu nashimwe cyane. Umugabo umwe yaravuze muri Zaburi ya 37:25, David aravuga ngo yewe nibutse ko ntekereje guhera kera, ngo nari umusore, ngo none ngeze mu zabukuru ndashaje, ngo ariko hari ikintu kimwe ntigeze mbona. Ntabwo nigeze mbona umukiranutsi yishwe n'inzara cyangwa se urubyaro rwe rurimo rusabiriza. Zaburi ya 37 umurongo waho 25, ngo nari umusore none ndashaje, ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya. Yesu nashimwe cyane. Mw'abantu b'Imana ngo dufite ibanga, dufite Imana ituba hafi, dufite Imana iturengera, dufite Imana igira inzira zirenze igihumbi. Elisa aratekereza ngo ariko ijambo ry'Imana ko rimbwira ko nta mukiranutsi, ntabwo urubyaro rwe ruzasabiriza, ntabwo ruzajya kuba bacakara handi, kandi papa wabo yarakoreye Imana. Niho haturutse imbaraga. Rega buriya hari n'igihe ubwira umuntu, buriya reka mbasabe abarokore cyangwa se n'abandi bankurikiye, iyo utekereza ko Imana izagutabara, ntuzigire ko Imana si umupfumu.
Imana mbere y'uko utabara hari ibyo bintu, reba isano yawe ufitanye nayo. Icya kabiri, reba ubuhamya bwawe. Mbere y'uko utabaza banza wihane cyangwa usaba Imana imbabazi. Yesu nashimwe cyane. Ariko witekereza ko ngo nagize ikibazo pastor insengero, ntabwo nari ngiye kuba ubuhamya ariko iminota yanjye yarangiye. Nzababwira umuntu wari ushinzwe discipline ku kigo n'umunyeshuri agiye kumusaba recommendation yo kujya kuntu yamubwiye. Aramaze ngo nandike hiki. Tuhumite me concern nabyanditse ariko nandike iki. Ko cyagiye wibye. Ejo bundi bagufatiye mu gatsiko k'abana bibaga mu ifariso y'abandi. Nandike wiki. None nawe ubuhamya bwawe buri hehe? Akiyo hari ubuhamya bwawe ubuhagazeho. Wumva ufite icyizere n'ijambo ry'umuhanuzi riraza kandi gakora ku buzima bwawe. Inshuti z'Imana, Imana imwijeho umugisha. Dukorera Imana itabara, dukorera Imana itabura kugira, dukorera Imana ifite inzira nyinshi, dukorera Imana yumva ndetse n'ibyo dutekereza ko idafite bifite kandi zabiduha mu izina rya Yesu. Imana ya Isirayeli ibaho umugisha.